mwongeye kwirwa abakunzi ba Yawe TV. Nk'ibisanzwe rero tubagezaho amakuru atandukanye, ibyamamare n'izindi nkuru ziryoshye zicicikana mwa kino gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze yarwo. None kuri uno munsi rero, nyuma yuko tumaze kumva inkuru icicikana hano hanze ngo Jay-Z tuzi nk'Umunyamerika w'umuhanzi w'umukire ngo ayabakomoka mu Rwanda, kuri no nshuro twababoneye umuvandimwe we. Ese tugiye gukurikirana tumwibarize, ese ni umuvandimwe we cyangwa muvandimwe watubwira Jay-Z watubwira? Murakoze. Nk'uko abibabwiye, kuko nanjye iyo nkuru yaje kungeraho bambwira ko nsa nka Jay-Z, kandi numva koko nawe akomoka mu gihugu cy'u Rwanda. Ahubwo ikintu nshakisha, nshaka kumenya umuvandimwe wanjye ari hehe, ari hehe, kuko namushakishije kuva kera, numvise ko ari Umunyarwanda, kandi ndamwiteguye. Ejo bundi numvaga bambwira koko agiye kuza nkamwakira. Urakoze cyane. Jay-Z twumvise ko yitwa izina ry'Inyarwanda ari Ishimwe Jay-Z. Ese wowe waba witwa nde? Ese nawe ukomoka hariya ku Kibuye nk'uko bavuga ko ariho avuka nawe? Nanjye nuruka ku Kibuye i Karongi. Karongi neza neza mu mujyi hariya. Niho ubundi na Jay-Z nawe yavukiye. Njye ndamuzi, ndamwiziye. Ndamwiziye pe. Nawe ndabona ariko ajya byose mushobora kuba munaziranye, uri n'umustari nawe ndabona n'amabringi, amasaha, fime, hewana. None se ubundi Jay-Z uramukurikirana? Ese ni umuvandimwe wa nk'uko bivuga? Ese waba nawe warajya kubyumva? Uramukurikirana ubundi muri rusange? Ndamukurikirana cyane, uko ni n'inshuti yanjye, kandi tuhagana n'umuvandimwe kame. Murumva ntabwo nabura kutamukurikirana, turandikirana, duhana ibitekerezo mu minsi mikeya azanaza ndetse tunaganire. Tuzi Jay-Z nk'Umunyamerika. Ese Jay-Z yaba azi Ikinyarwanda? Muganira mu Cyongereza cyangwa muvugana mu kiwanyu ku Kibuye Kinyarwanda? Urakoze kukimbaza. Ba Jay-Z nubwo yijijisha azi Ikinyarwanda. Hari indirimbo mu minsi mike muzabona azasohora none arapa mu Kinyarwanda, nanjye ndimo ndamuririmbira karasi. Bisobanuye ngo nawe impano y'uburirimbyi waba uyifite, ntabwo uzagaragaramo muri video gusa ukina, ahubwo uzaba unaririmba? Nzaba ndirimba cyane, ndetse na madamu azaba arimo, azaba arimo nawe ari kutubekinga pe. Nk'umuvandimwe, abavandimwe umva tuzaduhuye. Yagiye nkiri umwana mutoya, ngira ngo amenshi ntibabashe kumumenya, ariko mu by'ukuri bizabatangaza namwe ejo bundi naza. Ese iyo show muzayikorera ku Kibuye ku mazi cyangwa muzaza hano mwino muri no Kigali nk'hano Kigali Arena cyangwa na za Marriott, nayo muzakorera he nyirizina? Urebye ahantu dushaka kuzakora, tuzashaka kuzakora Marriott na Convention, niho hantu twapanze kuko ariho twazakorera, ndetse n'abafana bakatubona bakaza tukabasusurutsa, bakabona noneho umuvandimwe nyawe wa Jay-Z, Ishimwe Jay-Z. Njye nkaba nitwa Enjado, urumva harimo zaja Jay-Z Enjado. Okay, ese Jay-Z nk'ibisanzwe umuziki wo mu Rwanda warawukurikirana cyangwa twe dukurikirana wabo gusa? Yambwiye ko nagazi benshi, ariko abenshi akunda kubakurikirana, ariko arawuzi kuko ntago wakibagirwa gakondo yawe. Ntabwo wakibagirwa gakondo yawe kuko nawe arabikurikirana, ndakeka bikurikirana cyane ahubwo kurenza zirazo muri Amerika. Okay, ni ukuvuga ngo Jay-Z akurikirana umuziki wo mu Rwanda, natwe dukurikirana uwo muri Amerika. Ese abona dufite iterambere mu muziki wo mu Rwanda nyirizina? Ntabwo riraza neza, ariko Abanyarwanda turi kugenda dutera imbere, ariko n'ibiraza cyane nk'uko muri Amerika bateye imbere. Agenda bimbwira ku munsi ku wundi, ambwira uko bimeze, uko bihagaze, ariko mu minsi mike yavuze ko uko ashaka kuza akazamura abana bakiri hasi nabo bakajya hejuru bakamenyekana. Ndakeka umuvandimwe wanjye namukaje azabakorera agashya pe. Ese ko mbona uri bogare, amashenete, amashati, muri make mu mvugo z'iki gihe ntago yikoraho. Ese wowe nawe ufite wenda intumbero nawe yo kurenga imbibi z'u Rwanda ukaba wagana muri Amerika cyangwa n'ahandi i Burayi? Cyane cyane icyo ni icyifuzo cyane mfite, mbese ni nk'inzozi, ni nk'inzozi nakubwira mfite, kandi nawe urabibona, sinikoraho kame, murabibona, urabona n'intwaro yanjye nawe niyikoraho, niyikoraho nawe urayibona, ariko
ndabibona ahantu hose mbese mbanyeye niba mbyutse mu gitondo icyo ngomba kwambara bigomba kujyana urabona umukara umukara eh urabibona byose nyine nanjye sinikora eh ndabibona eh tuzi America ariko Jay-Z twumva hari igihe ajyagerageza kuba yashaka kuba umukuru w'igihugu cya America eh ujye ubyumva se bibaye wabyakirute abaye perezida wa America urumva ibyo bintu byacimisha kuko n'umuvandimwe wanjye nanjye ubwo icyahita gikurikiraho yangira umwungirije ubwo urumva ako kanya nako kanya twahita dukora umuti nako kanya twahita dukora umuti tukaba tunaririmba kandi nawe ari umukuru w'igihugu nanjye nkaba umwungirije noneho bakahita bamenya bakabona ko igihugu cy'u Rwanda cyateye imbere ishimwe Jay-Z na N Shadow bafatanyije urumva nyine na akazi kose Okay, dukumbuze kuri icyo gitaramo cyangwa kuri iyo partnership mfitanye muri icyo gitaramo muzagirana yaje mu Rwanda. Dukumbuzeho ese dukubitaga freestyle utubwira ati turyohereze mbere y'igitaramo dukumbure. Ibintu nibicika reka mubwize ukuri. Ibintu nibicika kuko abantu benshi bazabyumva batangare kuko hari ikirimi twahimbye twebwe ubwacu dushaka kuzana. Nshobora kuririmba akantu gato ariko sinzi niba wakumva ariko ni ikirimi cyacu cyihariye tuzaba turi kurapamo kuri uwo munsi se urabyifuza ko nkuririmbira burya agapfundikiye gatera amatsiko reka tubwire abakunzi bacu biteka icyo gitaramo kuko icyo kirimi n'ubundi ushobora kugikubitamo freestyle hano ntibabyumve niki ariko ese Jay-Z kuri uwo munsi azakubita kapera hariya mu Kinyarwanda cyangwa n'Icyongereza gusa umuvandimwe rero ngiye kumuvugira ubu ngubu nawe ubwo akabyumva byamubaza ahubwo we arashaka kuzatungura abantu benshi pe kandi ndetse n'umugore we muzabibona ko yuko nawe niba mwe musanzwe mubona avuga English gusa ariko muzabona batunguye ku bintu mutakekaga musange azi n'Ikinyarwanda kurenza n'abakivukiyemo cyane gira ikintu ubwira abakunzi ba yawe TV kandi by'umwihariko bashobora kuba bakunda na Jay-Z ugira ikintu babwira kuri uwo munsi kandi ugira n'utumwohereza Jay-Z anakore flowing yawe TV abone ko hano ibintu ari sawa cyane icyo nabwira abakunzi ba yawe TV ndetse n'abakunzi b'umuvandimwe wanjye ishimwe Jay-Z nabwira ngo bamushyigikire cyane kandi mu byukuri icyo nabizeza nuko ejo bundi azagaragara kuri yawe TV turi kumwe noneho turi kumwe interview aba bavugisha no mu Kinyarwanda bose bari kubyumva gusa mabwire ngo agaseke karapfundikiye tuzagapfundura hageze hano mu Rwanda noneho dukora ibintu byagashya abantu bose bibaze kuko zabibona umuvandimwe kuva yagaragaye ibintu byose byagaragaye iyo muvuganye na Jay-Z mu ryo nyarwanda akubwira ko ari iki akumbuye mu Rwanda wenda zirasambaza zara ku mazi zanyu ku kibuye cyangwa ubugari cyangwa amateke watubwira muri rusange wabimenye gusa ikintu cya mbere akumbuye ubugari n'isambaza nicyo kintu yambwiye azasana namutekeye ubugari arabukumbuye kuko hari hanze nta bugari bubayo buzima akumbuye ubugari bwaho iwacu byarambwiye ati ninza uzateke nk'ibiro nka bitanu by'ubugari urakoze cyane kudusangiza ku makuru y'umuvandimwe wa Jay-Z ariko dusoza basezere ubabwira uko bizaba byifashe n'igihe ese ntikiramenyekana cyangwa cyaramenyekanye dusoza gusa no murabyibonera abakunzi ba yawe TV it is joke na joking agarago ako Jay-Z ari umuvandimwe wanjye ahubwo gusa turasa namwe nuko mubibona turasa pe turasa ni gusa nkurikirana amakuru ye ariko ntabwo ari umuvandimwe yari joke yari gutera blague nyine gusa kandi nabishimiye no kuba mumbwiye ko yuko dusa ni joke pe ni joke abantu batayifata ukundi barabizi ciao ciao